murisa w'uburisa bwacyo abashenyi mu rubongera kidikwa na Leta usankore diocese rizoba twasimarhanga kandi kutwiriza umuca muhango guko ikakiro cyo kuzaruka kwa mukama witu ahabwo kuba kuzaruka kwe ntuya mu bintu bingi icyo kubanza akazaruka ngo abantu bagarukane icya kabiri yazaruka twikorerere mgambe itwabiri tariko basa cyakashatu yayena ngo abantu batunje umugisha guko ishyira hararahanga ntsimarahanga bwizoberi kandi n'abakristayo bona yabarito mbwingi izina rya mukama rya himsubwa ntsima mukama abwo mu rumugo watukozise umburisa bwitu bwa cyabashenyi abwo kwatuhira umugisha guko mbeke kansansia yatuhereza umugisha guko kubyara umwani ibiti urukume na rwenda yatuhereza umugisha guko kugera projects zindi ya mothers union na fathers union yatuhereza umugisha guko kutungura umwanya kandi kindi ukamya ngo tutungura uburebereza bwa South Sankore tutungura province ya Church of Uganda ahandi abantu barahanga ni mbende zo mwaka musya ugwe 2024 ruhanga ariyo muwezi witu.